Iki cyeupe iki kirefu kabisa. Mu byukuri iri hamuna ninge wayirashishaga. Aho ndajya habyara Imana rero Mariya kugwa. Mu gitondo cyangwa ku mugoroba nko mu masaha 12 nibwo bampaye amabwiriza yo kwizamura hariya hejuru iyo batangiraga kurasa nabaga nda ahantu gatoya nkigirayo bamara kurasa bakabwira abaza kwataka bati nimugende twamwishe ngo nanjye nakumva batuje nkaza nkongera nkasubira ku mbunda batangira kuzamuka nabo baje nkongera nkabarasa bagasubirayo birukanka nkamaze iminsi igera nko kuri 4 mu byukuri nta mutuzo mfite nta mutuzo mfite mu byukuri iri hamuna ninge wayirashishaga no kuva mbere ntaraza no tutaraza hano muri 600 ni nayo nakoreshaga tukiri inyuma iri aho twari twaseze bagenzi bacu ku rugamba aho twari turi ni nayo mbona nakoreshaga none igihe kigeze izana nayo za muri 600 aho ndajya habyara Imana rero Mariya kugwa mu gitondo cyangwa ku mugoroba nko mu masaha 12 nibwo bampaye amabwiriza yo kwizamura hariya hejuru ubwo nabonye amabwiriza rero kwizamura hariya hejuru ndagenda ndahajya ndabanza ndareba kubera ko cyane cyane ikibazo twari dufite ikibazo cyo muri kanjepe niho ibitero byari byiriwe bituruka biza kugira ngo byatake CND ubwo rero imbunda narayizamuye ndayihageza ntangira gukora akazi ibitero byagiye biza biturutse kanjepe nkabisubiza inyuma ibiturutse Kacyiru nkabisubiza inyuma ku buryo ahantu hose nabaga mpareba mpakontorora ubwo rero ntabwo byari byoroshye bamaze kubona ko nababujije amahwemo nta handi bapfumurira icyo bakoze bo bahisemo kugira ngo basenye iriya nzu bayidusenyereho nako na VIP bacu abaminisitiri bari baje muri guverinoma y'inze bacyuho abayobozi bose nimwe bari bari harimo nabandi cyane cyane nk'abagiye barokorwa n'abasirikare bakabazana bakabashyiramo inkomere abantu benshi none bafata icyemezo cyo kugira ngo bayibombaride bayisenye bayiture hasi barwana no kugira ngo barase iriya mbunda barahibanda ku buryo baharasaga biteye ubwoba baraharashe baraharasa ku buryo nk'aya masaha hari habaye umukungugu gusa n'umwotsi w'imbunda hatumba umwotsi ku buryo wabonaga hahiye ubwo rero iyo batangiraga kurasa nabaga nda ahantu gatoya nkigirayo bamara kurasa bakabwira abaza kwataka bati nimugende twamwishe ubwo nanjye nakumva batuje nkaza nkongera nkasubira ku mbunda batangira kuzamuka nabo baje nkongera nkabarasa bagasubirayo birukanka bagerageje no kuza bari hagati ya za brand arizo bagira ngo zatake zise zidusange hariya noneho namara kurasa ifantre yabaga iri hagati ya za burende yasubira inyuma yiruka na burende zikongera zigasubira ko ntizashoboraga kuza zidafite abazigatinze zigasubirayo hariya mubona muri rompuwe ya kimihurura hariya uruhande rwa rweranzo hari wazi nta uruhande rwa convention ya kuri convention hariya kuri iriya rompuwe akenshi aho ngaho n'ahantu hari ambasade y'abanyakenya niho bakundaga guturuka noneho burende zikaza muri kariya gahanda kazamukaga kava hariya hepfo hamwe nko kuri convention mu rugando kazamuka izindi zikaza ziturutse muri kaburimbo izindi zikaza ziturutse hasi zihishe kugira ngo zihingukane hariya ku ntuze ku muhanda hafi naho ambasade y'abanyakenya yari iri ubwo iyo batangiraga kuza rero nahitaga mbabona iyo nababonaga nkabameshamo amasasu bakiruka abandi babaga bageze muri rompuwe nkabarasa nabo bakiruka basubira inyuma za burende nazo zikongera zigasubirayo zirukanka nazo zigahunga ariko ubwo hagati aho imbere yanjye n'ubundi hafi aho ngaho habaga hari abasirikare bacu
ko izo burende zabagazije kugira ngo zize zibacemo zibakandagire zibace hejuru noneho zikomeze zize zigere muri CND ariyo n'abasirikare bacu ntabwo babaga baboroheye nabyo bumvaga ndashe basubiyeyo nabo barahagurukaga bakarasa uko niko byagendaga nyamaze iminsi igera nko kuri 4 mu byukuri nta mutuzo mfite banda somunsi kundi baraharashe kuburyo iriya nzu barayishwanyaguje yari igizwe n'ibirahuri bararasaga igikompara cyangwa uruhande ibirahuri byose bikameneka gisigara ari ikintu cy'igihangari kidafite isura uri ya yari umufasha wanjye uraya yari umufasha wanjye nari mfite abasirikare bane wa kane yabaga ari hafi yanjye abandi bari hirya bamfasha gushyira amasasi mu isheni ariko nyuma aza kuhagira ikibazo noneho ba bandi batatu bandi basigaye ntibashobora sinabemerera ko bagaruka hano twakongera kunyegera icyo nakoze bona bigijeyo mbashyira ahantu mu mayesikariye amanuka ava hejuru nabwira nti rero jyewe nimundeke nizajya nkenera amasasu hari ukuntu nzajya mbacira isiri mukaza mugafata kugira ngo twese tutaza kugira ibibazo kimwe hamwe tukaza kubura n'ushobora kuhakura undi cyangwa wasigara akora akazi ntabwo abasirikare nabigijeyo mbashyira hasi ndabwira nti njye nzajya mbaterera isheni cyangwa njye nyizanire nyishyitse hano ku muryango muyikure muyisenge subire ku mbunda baranyumvira bajyayo ugiye ko narasaga namara kurasa isheni nkayifata nkayirukankana nagendaga nkuroringa hari ijuru hari hashashe amabuye hari amabuye ruseka buye harimo na za sora z'imirasire kugera iyo umuriro wabaga wagiye rimwe na rimwe bakoreshaga uwasora abasirikare rero bakajya nzane ntuza nkayishyira ku muryango nkabahamagara bakaza bakazakira basubiramo hasi kugira ngo bo batajya hejuru twese tutaza gukira ikibazo rimwe ahubwo nti ubwo mwumvise ntuje ntarasa mujye mureba ko nkiri muzima ubwo bumvaga ntuje yenda bari abirukanse ntawe nkibona ucaracara nkaba ndatuje ariko n'ubundi nkomeza ndeba imbere kugira ngo ndore ko hari umuntu ucaracara aho ngaho hari naho bageze hariya kuri rompo ya Kimihurura naharasiye abasirikare babo benshi abandi baba inkomere ku buryo bagerageje no kuhabakura ndababima barirukanka bageze imbere bagaruka kuza kubatwara ndabareka baragaruka bahagarukira ndone ndarasa mparasira n'abandi basubirayo noneho baza bitwaje burende uwo munsi niwo munsi nahuye n'ibibazo ntazibagirwa mu buzima bwanjye ndwana no kubatesha izo ntumbi nabo bashaka kuzihakura n'inkomere abamwe bakambakamba bakuruza inda bananiwe guhaguruka ngo bagende hariya muri rompuwe hagati kuri convention aho uwo munsi rero niho nahuriye n'ibibazo bidasanzwe ubwo twarakomeje turarwana bumaze kwira ntabwo abasirikare bacu bagiyeyo bahacaginga n'imbunda barazihakura intumbi ziguma aho ngaho ntaho bari buzishyire bazirekeye aho ngaho nibwo bazaga iyo bwamaraga kwira abasirikare bavaga hariya mu ndake bakaza bakasanga hariya hejuru bakaza kunshimira bakaza kunshimira bakambwira batuba dutabaye umunsi rwose batangira kumbwira ibyari bihari abantu narahari abasirikare naharasiye uko bimeze baravuga bati kabisa uyu munsi wagakoze atari ko kuba ukiriho rwose turashima imana bati wihangane kabisa bakaza bakansura bakandi tukaganira batubwo dusubiye ubwo bagahita basubirayo hazaga bake bashoboraga kongeraho kandi bakaza banzaniye amazi abandi bakaza banzaniye za fanta aho nabaga ndi hejuru hariya ko babaga bazi ko njye nta handi ishobora kujya mbanirwa aho ngaho naraharwaniye ku buryo kubera ni imyuka y'imbunda ari imbunda narasaga ari n'imyuka y'izo bandasaga zangwaga iruhande aho ngaho mbega nari nabaye nka kuri ubona shampome bimeze cyangwa n'icyuma gisya kirekura imyotsi kirekura imyotsi niko nabaga ameze mu ntuze yanjye ari mu gihanga ari no mu myanya y'ubuhumekero ku buryo no kunywa amazi byananiraga nari narumye
no guhumeka bikananira gusa ndagerageza ukore ni rwo rugamba narwaniye hariya gusa nahamaze ibyumweru birenga bitatu mba hariya hejuru ariko mu cyumweru cya mbere niho nahuye n'ibibazo byinshi cyane ubwo nahuye n'ibibazo byinshi cyane ubwo rero nibwo babonye hano bitangiye kugira gusa naho bibananiye batangira gutatanya ingufu muri kanje pe zimwe zijya kuri jari abandi bajya kwataka ku irebero noneho ubwo nanjye nkagenda sa naho ngabanukirwa bakajya banjugunyira gusa nta ntuza nta infantry iza kwataka ko babonaga nta handi baca iyo bageraga bacyakantano kuri Rtd mutwabaga tumumvaga ati ka kanyenzi bakishe kapfuye bakamanuye rwose kahavuye bavuga wowe bavuga jyewe noneho ubwo bakagira murari bakaza birukanka n'imizi n'imiganda bagera hariyaho nababaga mbabona nkabona nkabamisha mu rusasu nkabarasa rwose byiza kuko bazaga mbareba nkabitegura nkabarasa bakongera bagasubirayo inkungu bakirukanka bakagenda bati yatubeshye bagasubirayo rero babona nta kundi bazabigenza hari n'indege zashatse kwata kuza kundasa mu gitondo ziturutse I Kanombe abari kuri stade barambwira bati hari indege zije bahamagara abacu abari hasi barampamagara bohereza umusirikare araza arambwira icyo gihituma naho twari dufite rike cyane hagirwaga n'abayobozi arambwira bati hari indege zije ariko agiye kuhagera urede indege zo zamaze kuza zaje ataranangeraho ubwo nahise numva ijwi ry'indege imbunda ndayihindukiza nyerekezayo nyerekejeho mbona isa naho yaba hano kuntuza munsi yo kwaranda gatoya izira hasi gutya ubwo nahise nyirasaho nyirasheho babona ko nababonye ndayirasa irongera irakati subirayo kuva ubwo ntibongeye gutekereza kuza kwataka n'indege baratinye niyo zabaga zivuye I Kanombe zije ka Kigali zacaga hakurya za Nyanza hejuru kuri ya misozi ya Nyanza zikamanuka zikarandinga za zicuye Nyanza zikagwa ka Kigali ntabwo zongeye gukrosinga hariya nta niyongeye kunyataka ntabwo nayihamije ahubwo yo yabonye ikibatsi cyayo yabonye ikibatsi cy'imbunda ku mazuru yayo iri higira itya bo baba abana bibonye buri hari ukuntu babibona ko bari mu denja bagahita akatariyongera arakatasubirayo ubwo ndiriya na aircraft ira na aircraft niko kazi kayo irasa indege yitwa 12.7 mm uregira ibice bitatu igira bararo ikagira bipods ikagira na gun carrier agatebe ufunga kuri bipods noneho kongera ugafungaho igira dupate dima ibice bitatu murayihambura rero bararo ntabwo iraremereye ariko umuntu arayiterura ibifite ibiro bike cyane ntabwo iremereye cyane ubwo ni ukuvuga itwarwa n'abantu batatu muri abo bafasha abanjye niko twayifatanije turayizamura abasirikare bari bahari ariko nanone n'imbere bari bahari abona kubwiraga babaga bari imbere yanjye ku buryo babaga basa naho bagose kuza kugera mu rugando ku buryo ntashoboraga kuza ngo ameneremo abe yakwinjira aze agira icyo akora kibi hariya n'uwari kuba yibeshye yinjiye n'abari kuba bari hariya nabo bari kumurasa bakamurasha ikindi twari twamaze gufata eneo nini urumva aha hose kuri uyu muhanda uva Kacyiru uhereye kuri Faisal ukazamuka ukaza hagacamo umuhanda gusa ukomeza ujya I Remera hafi yaho hariya mu rugando n'ubundi hari indi kampani nayo ihakabye ipanuye kugeza hasi mu rugando aho hose rero ntaho umuntu yari gushobora kuba yamenera ikindi ni uko habaga hari n'amapatrouille ikindi nanakubwira ni uko n'abo twarwanaga nabo n'umwanzi twarwanaga nawe nijoro ntiyashoboraga kumuvinga iyo bwiraga zabaga zigeze saa 11 bakoreraga ku masaha nyine nk'abakozi ba leta habaga isaha y'akazi n'isaha yo kurilaxinga bakagenda ubwo bakazongera bagatangira ejo ntabwo bashoboraga kumuvinga ngo bagiye nko kugaba uduterefuma oya nabyo kuba n'akenshi babaga bashegeshwe ntabwo babaga bagifite uwo mwanya kugira ngo mpave nahavuye nyuma y'ibyumweru bitatu nko mu cya kane hagati icyo gihe intege z'abajepe zari zimaze gucika neza
kuko nibwo bari batangiye kurwana za jari barwana no kuri mo Kigali hari imbunda bashaka no gukuraho rebero naho hari imbunda hirya no hino bariho bumva abantu bagiye ahantu hose ibirindiro byabo byafashwe igice kinini noneho cy'uburasirazuba cyose cyamaze kwigarurirwa n'ingabo zacu noneho bashaka kugira ngo bashobore kurwana gusa naho babambira ibintu byo kwataka hano bisa naho bigabanuka pe kwataka kuri CND byabaye nkaho bigabanuka asigara bake bari barinze ikigo ni ukuvuga ubwo ni Kanombe yari imaze kuvamo Kanombe yavuyemo imaze kuvamo bamaze bose kwegerana hano muri Nyarugenge ubwo kanje pe yabaye nkicika intege abasirikare babakuramo hasigara abantu gusaba kubuzabuza babakuramo baza gutanga umusadari kuri za mu Kigali za jari za gisozi n'ahandi nkaho ubwo hano bisa nibirebaye relax nta bitero byongeye no kuhaza rwose icyo gihe rero baravuga bati ubu noneho manuka baraza barahankura mbanza kujya hano kuri mu rugando mpageze ndahagaya kuko hari hagati y'amazu sinabonaga n'imbere yanjye ko bagira ngo nze noneho negere kanje pe neza mpageze nsanga iriya mbunda ntaho yarasa ndahagaya babwira ko naho nabona nyirasira banjyana hariya kuri stade kugira ngo ushobore guhangana n'iby'i Kanombe naragiye nyishyira hariya gisementi nyishyira ku gisementi mamara nk'iminsi itatu ndahava njya i Remera hariya kuri ahahoze ari yamusengera ngo ubungure ni kuri kiste ya kiye ya kuri kiye naho mpamara igihe gitoya ubwo intambara mu mujyi yagendaga isa naho iyoyoka rwose utacyumva iyi bari bamaze kuvayo bose birundiye hano muri Nyarugenge ubwo n'abaza Bugesera nibo bari bakiriyo igice gitoya n'ingabo zacu zamaze guca ya za jari naho ziriyo bariyo barasana nabo baragose mu Kigali bamaze kugera za jari rero ubwo nibwo twaje kuhava ariko icyo gihe Kanombe imaze kuvamo imbunda nahise nyijyana nyihereza abandi ubwo bahise bampa mutwe w'ingabo nyobora bahita bampa paratuni nyobora ubwo twagiye jari tujya kurwanira jari tugezeyo mu gitondo tugiye kwataka mu Kigali tuhageze fosi yari yagiye imbere yacu twasanze imaze gukuramo defense ya mu Kigali bamanutse bagiye duca hasi jari kariya gahanda k'inyuma kugira ngo tubatangire kuri ruriba dusanga bamaze kwambuka ariko baranatubwira ngo nitubareke bambuke twe kubatangira twe kubimizira turabareka barambuka bamaze kwambuka tubakurikiza amasasu bariruka baragenda ubwo twebwe bataye yacu ya gatatu ya 600 bahise batubwira bati 600 ntibambuke Nyabarongo nibagaruka inyuma baze bakorera iyogo noneho turebe ikindi cyo gukora ubwo imbunda mbega nubwo nyiheruka ubwo nahise mba umuyobozi w'ingabo muri infantry ubwo nari nabaye paratoni commander ndakomeza ndayobora ndetse no muri iyo minsi mike cyane muri uwo mwaka muri ayo mezi mu kwezi kwa cumi ku itariki 8 narashatse nanakora mariage nziza cyane ubwo muri iyo riyogo nyine nahise ntekereza ibintu byinshi cyane biba ngombwa ko nshaka umufasha vuba na vuba byihuse kuko nangaga ko nshobora kuhura n'ibindi bibazo ko nabonaga ibiriho ko nkavuga ntoya umuntu ntiyakira ruriya ngo azapfe yishwe n'ubusa reka nkwereke mu minsi mike baba bampaye kampani maze gushaka nta gihe giti kinini cyaciye mbambaye wose bampa kampani ndayobora ubwo tuhita twimukira ku Gisenyi imbunda ubwo nyisigira abandi kampani na paratoni bitandukanye ya kampani birimo paratoni eshatu navuye ku mbunda bampa paratoni nyuma y'intambara nyuma
nge neza tumaze gutsinda rugamba noneho bampeshatu zibazuzuye kampani abari njye umuyobozi wazo irambunda rero nayigiye mu gisirikare cy'Ubugande muri NRA uraninjiye igisirikare muri 87 cya Uganda muri NRA aho niho nagiriye ku ikosi yo kwiga iriya mbunda nigana 14 4 bararo na twin na singo zose ndazizi zikuzikoresha nuko gusiriya torebu ariyo twari dufite kandi yashoboraga gukora mobile yo kugendana ubwo rero niyo mpamvu naje nzanye mbunda hano muri 600 kuko niyo nari nsazwe nkoresha imbunda yo nayigiye hanze ku murindi ntabwo nigeze mpigira imbunda ahubwo nari nyisanganywe no mu itangira ry'urugamba rwacu iriya twari tutarayibona uko intambara yagendaga izamuka izamura indi ntera igenda izana ntuza dufatika tugera uko dufata ahantu intambara igenda idivelopa ku buryo twabonaga ko turimo dukora dutera imbere niko n'ibikoresho byagendaga biboneka bike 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 ariko noneho tukibanda ku mbunda dushobora umuntu aterura akajyana akava nkanga ukagenda ukagikayonza cyangwa ukagikibunga ukayishinga ukarasa arangiza ukayishingura ukagenda ukazagera igisenyo cy'iyifite nta kibazo gutesha izindi ziri hejuru y'iriya zikenera imodoka zizikurura kandi nta modoka twagiraga icyo gihe mu by'ukuri Uganda nahavuye ndi private nari maze imyaka 2 mu gisirikare ni 3 nari nkiri private ubwo ni ukuvuga nari soruda ndaza intambara itangiye turimo turwana muri 1991 hagati aho tuvuye mu rugano tujya dusubiye mu mutara nibwo bampaye kaporali nibwo nabaye kaporali mu minsi mike muri 1992 mbaseresha ubwo mbaye sereja rero nkomeza kuyobora ariko icyo gihe nayoboraga abasirikare ntabwo nari kuri iriya mbunda icyo gihe twakoreshaga imbunda ntoya cyane haza kuza indi mbunda bita gatimba ni GPMG barayimpa abari yo mfata ubwo kuyobora ingabo mba mbivuyeho ntangira kujya muri support mu mbunda z'imisada niko byagiye bigira noneho ndaza kuza hano muri CND nahageze nkiri sergeant ndarwana urugamba rurangira nkiri sergeant muri 1995 bahise bampariye tena kuva kuri sergeant mba lieutenant muri 2002 2001 bampa kapiteni muri 2006 bampa major rero niryo garade natashye nkiriho ngo kuko nagiye mba promoted mu gisirikare kuvuga kuva kuri sergeant njya kuri lieutenant harimo ranka nyinshi cyane hago ugomba kuva kuri sergeant ukaba senior sergeant ukava kuri senior sergeant ukava sergeant major ukava kuri sergeant major ukava jida chef ukava suriyetona ukabona ukajya kuri retona ni ya gatandatu twagiye duca mu bintu byinshi muri make naca muri make kugira ngo nihuse impamvu mvuze ngo ntakeza nko kugira iwanyu cyangwa kugira gakondo biraterwa nuko njye navukiye mu buhunzi ababyeyi banjye bari barahunze mvukira hanze mu buhungiro nkurirayo nyuma twari bari mu gihugu cya Uganda nyuma yaho gato rero muri 1982 haza kubaho ubutegetsi bubi bwa Uganda buratwirukana biti abanyarwanda nibasubire iwabo baradutwikira ku manywa y'ihangu imyotsi iracumba baradusahura baratunyaga ibintu biracika turaza
turambuka twambuka umuvumba twinjira mu Rwanda tukigera mu Rwanda abanyarwanda ntibigeze batwemera nk'abanyarwanda ahubwo bahuruza amahanga ngo ni impunzi z'abagande ngo zije zihungiye mu Rwanda banga kutwakira nk'abanyarwanda nk'abene igihugu nk'abanyarwanda nabo batwita abagande ubugande butwisa abanyarwanda koko byari ibyo nibyo noneho urwanda nabwo kugira ngo rwakire abantu barwo baje bahunguka nabo bakadusunika badusubiza ngo nidusubire iwacu bugande bagahuruza imiryango mpuzamahanga ngo nifafashe ngo impunzi z'abagande zahungiyeyo ubwo urumva mu bihe byashize habagaho ibintu bya politiki abantu abanyepolitiki bashobora bakomeza babwira urwanda ko hari impunzi ziranze akavuga ngo yango ntabwo ari byo ibintu nk'ibyo ubwo rero muri 1982 twarahunze tugeze mu Rwanda twakirwa nk'impunzi z'abagande dushyirwa mu nkambi zitandukanye dufatwa nk'impunzi rwose kandi twitwa ngo turi iwacu ni ukuvuga rero ibintu byagendaga bibi ibintu badukoreraga ibintu amagambo baduteraga ibikorwa badukoreraga bibi byose byatugaragarizaga urwango badufitiye reka tugaragariza urwango badufitiye mu by'ukuri nta guca ku ruhande icyo gihe muri 1982 ubwo tujye nasho tubayo twavuye muri 1985 mu kwezi kwa 11 ubwo twagarutse nabwo batwirukanye ko ubwo Museveni yari amaze gufata igice kinini cy'amajyepfo cya Uganda gihana imbibi n'u Rwanda hose yari asaga naho yabafashe noneho bohereza ya mabisi ya Unatracom leta yafashe icyemezo na HCR itabizi bakajya baza bakinjira mu nkambi bagapakira abantu nijoro nimugoroba bagapakira amabisi akaza akamena hariya rwemasha hasi ku muyanja ngo nimwambuke mutahe mujya gufasha bimwene wanyu ngo mufate leta ngo igihugu ni icyanyu ngo musubireyo tuza dutyo roni yagiye kugira iki kikanga inkambi zarasenyutse babaza bakavuga ngo reka dangwa abantu basubiye iwabo ngo rwose ngo bagiye kurwanira igihugu cyabo ngo nta kibazo baba bashoboye gukurikirana bagakurikirana bakaza bakabona amabisi niyatuza bakabacabiranya gutyo HCR urabona ntacyo bakora barabireka gusa nyine turaza turongera dusubira mu Bugande amahirwe twageze nuko twasanze abari bafasha aho ngaho abari baratwirukanye batadushaka batakihari ni ukuvuga iyo tuza no kuhabasanga cyangwa abari bahafite iyo baza kuba bafite imitima mibi nk'ayabatwirukanye twari guhura n'ibibazo nuba twari kugenda tugerayo batwakira batwica nta kindi kuko nta mbabazi bari dufitiye so ubwo rero tubonye ako gahenge tumaze kubakira abasaza urumva bari baradutwikiye nta kintu dufite turi kuri zero tubanza twubakira abasaza turabarundarunda tubashakaho tubasiga ubwo muri 1987 nibwo nanjye ninjiye muri NRA najoininga NRA ariko nyijoininga mu buryo bw'uko hari ikindi cyari kindimo hari abantu bazaga badusasibiriza batubwira ko hari igikorwa kigomba kuzakorwa kugira ngo natwe tubone tube abo turibo kugira ngo natwe tuzagire ubwende gihugu tujye mu gihugu cyacu tuve mu rungabangabo bakaza ariko nubwo batubwiraga nta utarabibonaga wumvaga koko bikwiye kuko byari biteye isoni byari biteye n'agahinda kubona ugi wanyu bakakwihakana naho ugiye bakakugaheraho ukamena nk'ikizenga kiri mu mazi kidafite aho gishinze imizi uyumba gutyo udafite aho ubarirwa ubutumwa bwo ntanga buri wazi buragaragara ndahera ku rubyiruko abana bato bariho babyiruka nababwira yuko bagomba kureba ibihari hari abatazi izo ntambara zose turiho tuvuga baje bavutse bagasanga igihugu kimeze neza ariko ntibibaze ko ariko cyahoze cyari kibi ku buryo n'abagikuriyemo byonyine ibyo bakoze uko babyumva n'ukuri ntawe ubabeshya bumva ibyo urubyiruko nkabo ibyo bakoze basenya igihugu bumve yuko igihugu cya mbere ya Jenoside kitari igihugu bageze amahirwe rero bagirirwa ubuntu bw'Imana bavuka igihugu cyaramaze
kugarurirwa isura cyaramaze kuba igihugu cyita ku muturage cyaramaze kuba igihugu gifite inzira gifite umurongo cyamaze kuba igihugu gifite imiyoborere gifite abayobozi beza cyamaze kuba igihugu ugenda ukishyira ukizana uva ku mupaka ukagera ku wundi ntare se passe ugenda nta ukutangira imbere rwose urubyiruko bakwiye kumva ko uruhare runini ari urwabo gusigasira ibyo babona byagezweho bakabibunda rero kugira ngo hatazagire shunduza akabashuka akabereka ko hari ibindi byiza zabazanira birenze ibyo tumaze kugeraho ubu ngubu uwamushuka ngo hari ibindi byiza zamuha birenze ibi azabanza mubaza ati banzu nyereke ibyo waba umaze kugeraho atari ibi ngibi byubatswe n'abanyarwanda n'urubyiruko ibyawe byiza uwo twereka banzu bitwereke mbere yuko tujyana kugira ngo uzabiduhe banzu twereke byibuze ishuti bakunda igihugu cyabo kuko kubura igihugu cyawe nawe ntuburiho ntuburi umuntu uburutwa n'inyamaswa iri muri pariki kuko nayo ibifite abayirinze bayibungabunga